Akantu kanjye kugenda nijoro. None hagomba kuvamo umuhini, ngomba kujya mpingisha cyangwa bikunda. Ariko madamu nikoye ko ntabwo ujya wumva. Aho mbwira ibyo uri kumbwira numva. Uhore ururebe. Njya kwitera uturiye agukura iwanyu. Onete urasiba ubireka. Komeza ushengera aho ngaho hejuru umbwira ubusa, njye umbwira ugusobanura no kukubwira ibindi byo urabivugira ibyawe, njye ibyo ngo uhamagara urabyumva ntabwo ubyumva. Nyine mbwira mvumbura mvumbura. Wumvure. Mbwira vuba wumve. Umugabo ngaha njye mvumvure. Mugabo. Cyakoze uri umugabo urutwa n'abandi bagabo. Nagutema. Ugira ute? Nagutema kandi nagukubita ino mpiri. Yinkubite. Ahubwo winunga inkoni. Nagukubita ino mpiri. Winunga inkoni ariko. Ha he babakize igorora da umukora wa se mama. Ntabyo ubonye, ntabyo ubonye. Nkubite. Ntabyo ubonye. Nakubwiye ngo genda unzanire amazi. Unzanire amazi. Amazi. Irukanka ahubwo. Reka ni umukozi wawe. Ari njye nawe ndabazo nyine. Narakurongo cyangwa warandongo? Noneho waranzanye ngo ube umukozi wawe. None se ngire. Aze mbyizanire. Sembera aho ajya kubyizanira. Afasha. Uzajya unyiruka aho wakirwa byo ari njye nawe ndabaza nyine. Ngira yaraniraganye rero gusa nubwo kintu mike tunarwo bizegera bikuvamo. Kandi shaka nkubwire. Ubwire nde winunga. Kamubwire, kamubwire wowe. Nde winunga n'intoki utazabipfa. Kamubwire, kamubwire. Hagira wanzanye kuba umukozi hano ngaho utazabipfa. Wari warabaye gumino iwanyu. Uwanzana ngo unjyanye he? Nkagutetura nkagukurayo. Wateturiye ndi? Njyewe. Akanyimaze kubyimba. Tumaze kubyimba. Ahubwo ndikore wewe wabyimba. Nyakwirirwa gutuka ngo wari umurumbe wa muhindi wabaye ikintu. Inde. Ahubwo mva n'umugero. Afasha. Mumve ibintu Mfasha. bigiye. Utanu mwakujeba. Uje bande. Mwakujeba. Uje bande. Nyine mwakujeba. Aho abandi bagira hayo. Uje bande genda mbibere mu maso. Ngiye kubwira gutya. Uje benyewe. Inde. Ndarongora undi mugore. Twihute. Ndarongora undi mugore ntabwo nabona ko n'ibyegera nkawe. Umujyane he? Uramujyana. Nyirangwa kisuzugura mu rugo rwanjye sha. Uzi ko yavunya gicucu wowe. Yavunye nde ni jewe. Uzi uburyo yubatse. Uzi uburyo yubatse. Ugize ngo ninde uyirimo? Mva nkubwire. Ngira saa 8 nsange hano ino zo yivuyemo. Kandi n'undi mugore sha, kandi n'undi mugore nkwemeza. Genda ugenda iyo ugiye. Noneho umugore we yagiye hera. Yanatetse basi reka da ateke se. Ikenya nari ngiye turahange. Reka da. Musuzugura se. Byatuma anate. Ntabwo guhindura ibintu uzana ako kuvuga ngo mvuge se. Reka da. Umugabo tuvuga. Safuriya. Ubundi uyu mugore yagiyemo akagira Imana. Kandi dore n'ahangaha abagore babera amashano bakabera inu z'amasadunda dore nawe. Ako ndaje nkubembekereze ngushakishe. Reka ndashaka. Kandi icyo umunsi ninjye nawe ibyo wigize reka afeta ajye kumushaka. Ibintu gusa byari byiza. So, umugabo wawe koko yari yaragukuye he? Yarankuye. Yarankuye mu. Y'amahaba data we, umugore mwiza nkawe, uriya mugabo akagutwara? None. Ah, ah, ah. Ariko ubu ndahari, nizere ko ahubwo mugire munatandukane, ubu wanjye nkwiharire wese wese. Ugize ute? Ndakura abantu, ndakura abantu, ndakurira umuntu, ndakurira chéri, ndakurira chéri, ndakurira chéri wanjye, ndakurira chéri wanjye. Ah, no, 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 no. Ndakubaza ngo inde? Uwahe? Urinde? Uturutse. Uyu muntu muzi he? Ndabafashe icyo nzi. Bande? Wowe witwa nde? Ariko sha, bamubwira ntujya kunywa ntujya kunywa inzoga y'urutoki. Yewe, do do. Nurabona uko turasa nakumanura. Oya. Nukuri murebera nakwanda. Oya, uruwa hehe? Gicucu. Oya, uruwa. Witwa nde? Uyu muntu- Yewe. Uwahe? Nawe se? Uturutse he? Nyine nawe. Umuzi se ahubwo? Nyine ndakubaza, nawe mugore wanjye, utangiye kuvuga ngo unzi hehe, nawe Arakuzi nzi se? Nduwahe? Arakuzi? Ahubwo twibwira. Ntabwo ndahantu ndi. Ndakwereka ntaho ndi wawe. Oya, ahubwo nanjye Mwereke ntaho ndi ndagukubita. Ahantu. Ndagukubita shaweho, witonde. Mureke. Niko. Mureke. Ku mugore wanjye ugafata amashimwe. Ntiwabita no mu gahanga. Ku mugore wanjye agafata Hano mu amashimwe. gahanga biriho. Ahubwo nawe uri uwahe? Hano mu gahanga biriho ko ari umugore wawe. Wowe ho, wowe basi. Oya, sigaho. Iki kibazo naze ngo reka uwo ndiwe niko nigute umbwira ngo Urinde se we? Ako ubundi Uturutse. uruwahe? Banza wirebe. Ako nishobora ku ishati sha. Banza Ishati wirebe. wayikurayo wowe? Ubundi uri umuntu? Hoya, ubarwa mu bantu ubundi we? Urabona asa nawe? Ke baba we. Urabona asa nawe? Njye Reba ibyo byanwa bya shokonkoye. Warangiza. Iyi ni ikofi sha. Wewe uri gusa nk'ubutindi nk'ubutindi. Usanga n'abandi bagabo. Abahe bagabo se? Eh? Oya, ubundi Umugore wowe uri wanjye. uwahe? Jere. Umugore? Muzi he? Umugore? Wanjye. Umugore? Wanjye. Umugore? Wanjye. Ahubwo se wewe Ako uramuzi? sha, urajya kuvuga iryo jambo ngo umugore wawe? Ahubwo wewe urongera no kumwegera. Njyewe mvuze induru bibane. Zivuze. Ese wagiye? Niko Ko mbwira. natakuzi. Ahubwo va hano, ureke kutunukira. Njye ntabwo nkuzi. Ntabwo nzi. Ntabwo byambera byiza ukanyibwira. Ntabwo nzi. Ese wanyibwira? Niba udashaka kunyibwira, Umugabo wawe amaze kumwibagirwa, umugabo wawe amaze kumwibagirwa. Niba udashaka kunyibwira, mvibere, genda. Bimwanditseho hano se? Genda. Umugabo amaze kumwibagirwa. Sha, reka kutunukira, genda. Umugabo Genda. wanjye. Genda ukuntu ukajya kunyuka isi yawe. Jye baba we, genda. Ziriya gicucu nuko ngo atabwa. Oya we, We. umva se. Umva mubwira Genda. sha, mubwira sha, Genda. mubwira sha. Genda, reka kutunukira, uri kutunukira. Wowe Wewe. urambona. Genda, uri kutunukira. Wowe urambona. Genda. Urabona? Urataha he? Urataha he? Njye sinwanjye. Nyine urataha he? Umuzi se hu? Utangira mu rugo. Umuzi he? Ntabwo uri kwa nyoko ndakuzana. Ucumbikiye. We, bamubwire. Nigendere. Zingegera zinge turame. Uretse usha, urambona, uretse urambona. A few moments later. Ntuza arambona muri karabajya mu rugo rwanjye mwizina kubera ko ndi umugabo sha. Iyo wigize mama ndakoresha iyi akanoni gato gato kavuye kano, ndakamubita mu musaya kano gato, kano kabyimba katakamuha amanyina na uru nguru rugo. Uretse arewe arewe nyamama se n'ababona uri kujya hera uhora winjira mu nzu, uhora utanyinjirira mu nzu, uhora utanyinjira mu nzu, nakubwira utanyinjirira mu nzu aho nkoze wabonye. Indi. Aho nkoze ntabwo wabonye ako uri kujya he? Iyo unyinjire mu nzu. Uri kubwira nde? Ndi kubwira wowe. Eh, inde? Utabigabika ayo mabinga amatama ni ibikokori byanduza bya utanyinjira mu nzu, utanyinjira mu nzu, ndakwiyamye. Inde? Ndakwiyamye, ndavuga ngo sanga wari wajyanye Uri nacyo. kubwira nde ariko? Kuyamye ndi musazi, kuyamye ndi musazi. Afasha uhore, uhore nakumena. Uhore nakumena. Umenende mena. Ndakuse. Akubwira mu nzira. Mama, ndakoresha iyi, nkoresha iyi, nkoresha iyi, ndakubwira wowe nawe ngo mvira mu rugo, mvira mu rugo, ntabwo winjira mu nzu ni ukuri Imana. Bira mu muryango. Ukwinjiramo ndabimuka muzeba ko ndi umugabo sha. Ayo wigize ayo ndavuga sha, mama nateka, mama se wateka, reka da, reka da, naguteka, mama se wa se, reka da. Genda umukozi wawe. Eh. Genda umukozi wawe. Uri umugore wanjye gicucu, nakuna unguna nakuna mu muri abagore banjye. Bira mu muryango iki? We, uhore. Witonde, winunge intoki. Uhore. Ntumenye ko utangaburira. Bira mu muryango iki? Ugaburirwa nande? Ugaburirwa nande? Ari amasambu ingana wayakuye kwa nyoko? Ushinzwe kubamenya. Wayakuye kwa nyoko? Hey, iyo bireka. Wayakuye kwa nyoko? Ndakuye kwa mama se wayakuye kwa nyoko. Taha rero kwa nyoko ubu ngubu umunsi arajya iby'iwanyu. Nawe takwasi. Amucirira mu nzu. Ahubwo turagiye. Ba. Imunsi nasinye empuwe entere ntabwo winjira mu nzu. Akantu ujya kuba. Ugize nguki? Inzu Ntabwo utarayinjiramo. winjira mu nzu. Iyi nzu ni iyanjye, ni iyanjye. Ni iyawe? Ni iyanjye. Wayubatse ryari? Kamera. Inzu ya kamera. Nayo ugaramye kwa nyoko, urumva? We, ikintu ugaramye kwa nyoko, inzu we tuyinjiremo. Ahubwo ngira muzanire. Basha! Basha!